Urakoze cyane Bwana Mubaraka kuri iri somo rya karindwi. Iri ni isomo rya karindwi twari turimo turebera hamwe ari ryo ryiswe amategeko atavugwaho rumwe mu mategeko ya Sharia cyangwa se mu rurimi rw'Icyarabu Adilatul Mukhtalafun fiha. Tukaba twarebaga igice cyitwa Al-Istihsan. Tuzakomeza tureba n'ibindi bice. Gusa niba hari abantu badukurikiye ku murongo, nimero iriho kurekara, iriya nimero ya call, mwaza kuduhamagaraho mukabaza ikibazo mu byo tutabashije kubariza. Mu gihe tugitegereje rero ko hari abantu baza kutubaza, nanone twababwira yuko mushobora nanone gushyigikira Icyizere TV, mugashyigikira Icyizere TV kuba vugabutumwa baza gutanga inyigisho kuri iyi channel yacu Icyizere TV. Bityo rero Sheikh Mubaraka, mu gihe tutari twabona abatubaza, nkaba naguha umwanya ukaba wagira icyo utubwira kuri Fadlu al-Infaq fi sabilillah. Naam, shukran. Fadlu al-Infaq fi sabilillah irakenewe cyane. Ibyiza byo kwitanga mu nzira y'Imana ni umuco abayisilamu, abayisilamukazi, abemera kazi tugomba gutora, tukawutora tukawugira uwacu, kuko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu itubwira ko ntabwo yigeze ahomba mahaba, ntabwo yigeze ahomba umuntu witanze niyo cyabifaranga rye cyangwa igiceri cye kimwe cy'ijana akagitanga ku niya nziza yo kuba yitanze mu nzira y'Imana. Uwo muntu ntabwo azigera ahomba, azigera aganya, nta nubwo azigera agira agahinda ndetse n'umuhangayiko, ahubwo ibyo icyo cyake uko kwitanga kwe akora ibyo byiza mu kurushaho kwitanga Imana akoze nibyo azasanga imbere, nibyo bizamufasha mu bundi buzima tuvuye muri ubu ngubu. Sheikh, umuntu niyerekwa agaciro k'ingano y'icyo yatangaga kubera Imana kugira ngo azamure idini n'ibikorwa by'idini abyitanye abiteze imbere, umuntu niyerekwa ingurane yabyo n'ibihembo ku Mana hawe by'akamaro ko kwitangira ibyo bikorwa by'idini no kuzamura ivugabutumwa, umurimo w'ubwiriza butumwa ry'abamenyi ku bantu, uwo muntu azavuga ati iyaba Mana nari nsubiyeyo ngo nkore mbone n'ibindi mbitange ngaruke nahawe harenze cyambonye ibirenze ibingibi, amwenyura cyane yishimiye ingurane cyangwa se ibihemba hawe. Ni naho Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'ani Imana itubwira ikatubwira iti man alladhi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu ila akhir al-ay. Imana iti ninde uhaye ugurije Imana akayiha inguzanyo nziza cyane, Imana ikayakira ikayimutuburira ikayongera cyane ikayaguramo byinshi cyane n'ibihembo byinshi cyane ku akazabisanga imbere, ninde? Ni wa wundi rero, uwo ninde se? Nitwe tubwirwa, kandi muri twe ni ba bandi yumva igikorwa cyose cy'idini akagira niya yo kugitera inkunga, yumva umurimo wose w'ivugabutumwa akagira igishyika cyo guhita atera inkunga uko ingana kose abikuye ku mutima, uwo nguwo abashyize mu isanduku y'Imana abagurije Allah. Uwo ni we rero uzatuburirwa akagurirwa amarembo y'ibyiza n'imigisha n'amafunguro n'ubuzima bwiza bidafite umupaka kubera gukora ibikorwa nk'ibyo ngibyo
bishimishije iyo umuntu ateye inkunga umurimo wivuga butumwa akidini ry'Imana rigasakara mu bantu rikumvwa hose rikumvwa na benshi kubera uruhare rw'inkunga yawe mukuri Allah subhanahu wa ta'ala Naam Sheikh Mubarak Naam ndagira ngo wenda kino kiganiro tukiganire bitari nko gutanga inyigisho tubivugeho mu buryo bwo kubiganiraho Naam tubiganireho mu byukuri infaqu fi sabilillah ta muntazi thamaratu yani haro kwitu kutanga mu nzira y'Imana bifite thamara nyinshi cyane harimo aho Imana itubwira ngo wasaliu ila maghfirati min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu 'iddatu lil-muttaqina iyi aya iravuga ngo mwihutire imbabazi ziturutse kuri nyagasani wanyu mwami wanyu nijuru ubugari bwaryo bungana n'isi n'ibirere ngo byateguriwe al-muttaqin iyo aya ikurikiye ngiyi Imana ivuga ngo abo bantu bitwa al-muttaqina abari iravuga ngo alladhina yunfiquna fi sarra'i wa dharra'i sinzi nibwo nkurikije naam nikuvuga ngo imana yatangiye kuvuga ngo mwihutire gushakisha imbabazi za nyagasani wanyu nono inavuga n'uburyo zingana ziragutse cyane zagutse kugera kurutisi zagutse kuruti birere izo mbabazi ngo za izo mbabazi rero nuko Imana izabagurira ijyana ayijyana yagutse kurenza isi kurenza birere noneho ngo iyo aljana yateguriwe almuttaqun kandi almuttaqun bavuga ngo alladhina yunfiquna fi sala fi sarra'i wa dharra Sheikh se iyo abantu batitabiriye iki gikorwa cyo gukora kwitanga mu nzira y'Imana ujye bibona uwigisha mu misigiti ahantu hatandukanye mu bikorwa byivuga butumwa ugasanga abantu barifasha ese buriya ubona impamvu nyamukuru impamvu nyamukuru ni iyihe ubona ituma abantu batihutira gushaka izo mbabazi za nyagasani batihutira gushaka iyo aljanna yateguriwe abatinya Imana Naam Sheikh impamvu nyamukuru mbona nuko abantu babifiteho ubumenyi bukeye n'ubumenyi bukeye kuko nk'iyo ayuvuze nanjye nkoze ku mutima ndi umushehe uko uvuzemo ko ari mutakuna nibande abatinya Imana nibande alazina yunfiquna fi sarra'i wa dharra havugwamo ko ari babandi batanga mu bihe byoroshye n'ibibagoye bagatanga mu nzira y'Imana nibwira ko rero abayisilamu baramutse ubwo bumenyi babufite buri muntu wese uko abayeho yajya akora mu mufuka gatanga nuko ubumenyi ntibabufite barabufite ahubwo ni iki gituma batitabira icyo gikorwa ngewe nzi ko tuba twabyigishije hose mu misigiti kuri channel turimo kwigisha Sheikh si bose kuko ababufite abayisilamu babufite baratanga nibwira ko ari bamwe batanga uko babandi bakoramo kuko si bose badatanga harimo abatanga ahubwo nibo bake abo bake rero nibwira ko ari bo bamaze gusobanukirwa no kumenya akamaro n'ibyiza Allah bahishiye biva mu kwitanga kwabo mwitangira mu nzira y'Imana abenshi ahubwo nkaba nibwira ko abenshi ubumenyi ubwo bumenyi butarabageraho batabufite aribo batarabasha kugera gute gutanga reka rero twigisha abantu numva ko ahubwo abantu bagakwiye kubimenya tukagumya kubasomera izo aya bakabimenya ntekereza ko barushaho kuzamura umubare bitanga baharanira kubona izo mbabazi za nyagasani subhanahu wa ta'ala n'impuhwe zimaze kudusomera muri iyo aya ndetse n'ijuru ritembamo byose amigezi y'ubwoko bwose wayidatirira mutakun ryateganyirijwe abatinya Imana bande bakora uwo murimo wo gutanga mu gihe cyoroshye kiboroheye n'ikibakomeye hari undi murongo uboneka muri hadithi inwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam
aravuga ngo faliyataqina ahadukum nara walau bi shiqqi tamra. Uyu nguyu none n'umurongo ugaragaza yuko gutanga mu nzira y'Imana birinda abantu kuzagwa mu muriro, Naam. Kwa usesenguye mu Kinyarwanda, faliyataqina ahadukum nara, ngo umwe muri mwebwe azikinge, faliyataqina ahadukum nara, yani azirokore ibihano by'umuriro, walau bishiqqi tamra, kabone niyo byaba bingana no gutanga icya kabiri kiki kitende. Akbar. Nukuvuga ngo umuyisilamu yatanze yagatanga kabone niyo cyaba ari igiceri icyo ari cyo cyose bagusabye bakubwiye ngo hari ikintu kiri bukurokore umuriro. Nukuvuga ngo ntabwo bisaba kuba ufite amafaranga menshi, ntibigusaba ibirenze. Ikisabwa ahubwo ni ukumva iyo filozofi yo gutanga. Naam. Sheikh, ni kokuri sadaka rasuri karimi ntumwa y'Imana yavuze ukuri. Iyo hadisi dusomeye nanone ijyana n'iyindi ivuga ngo asadaka tutfi unara kama yutfi urima, asadaka tutfi urikhatwa kama yutfi uma unara. Isadaka y'umuntu atanze kabone niyo watanga igiceri nk'uko bivuze. Uyuze ati isadaka yanjye kuri iki kintu ni irazi kazimya ibyaha byawe n'amakosa n'amafuti wakoze nk'uko ubona amazi aca mu muriro agahita buzimye. Ibyo rero ni ukuri kandi koko n'impamo buriya umuntu yakagombye, umwisilamu yakagombye kwitoza gutanga nubwo byaba igice cy'itende. Itende urubuto rw'itende turabona niyo cyaba ari igice cy'urubuto rw'itende, ariko ukatoza gutanga mu nzira y'Imana ugatanga. Ni ukuvuga ngo rero nibyo twarimo tuvuga, igiceri cyawe, ifaranga ryawe rimwe imbere y'Imana, imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala ndirahambaye cyane, ndirahambaye. Sheikh, hari akandi kantu ngira ngo nkubwire mu gutanga. Mu gutanga burya hari isomo nizemo numva rwose nsobanukiye neza gutanga. Umuntu atanze miliyoni ubwo mbikurije ko yakongwa hadisi uvuye faliyataqina nara walau bishiqqi tamra, umuntu atanze igiceri cy'ijana kubera ko imibereho ye ntiyorohewe, ariko kuwa muco wo kumenyera no kumenya agaciro ko gutanga igiceri cye cy'ijana akagitanga, yari afite igihumbi. Avuga ati iki gihumbi nicyo mfite nkorasiyo y'amanywa cyase nijoro, ariko kubera kumenya ko agaciro ko gutanga agakuramo igiceri cy'ijana agatanga sadaka, uwo muntu indallah imbere y'Imana afite ibihembo bihambaye kurusha wa muntu ufite nka miliyoni eshanu bamubwira gutanga agatangamo igihumbi, inote y'igihumbi cyangwa inote ya bitanu. Sheikh, impamvu uyu muntu afite agaciro imbere y'Imana yamenye gutanga, urumva ari mu buzima butamworoheye bw'imibereho y'igihumbi gusa imbere n'inyuma akeneyemo ifunguro rasi, ariko akuyemo igiceri cy'ijana imbere y'Imana. Urumva ko ni imbere y'Imana ibibonye mishimwe iramwakiriye cyane, iramubungabunze kurusha wa muntu ufite byinshi agatanga nk'uwikiza atanabishyizeho umutima, agatanga amafaranga makeya wumva ari nko kurangiza umuhango. Urumva umuntu atanze bitanu afite miliyoni eshanu, uwarorohewe mu mibereho atanze bitanu gusa, uriya atanze ijana agira igihumbi n'icyo acunze mu kuri, uriya watanze make cya giceri gifite agaciro kurusha bya bitanu by'uriya ufite miliyoni eshanu. Niho rero mise mbonera ko koko walau bishiqqi tamr, niyo byaba gashitu cyangwa agace k'icyagapande, agapande kitende. Uba wigize gute wirokoye umuriro? Uriya rero koko utanga abikuye ku mutima kandi agatanga mu gihe nk'uko yabivugaga yaba yorohewe, agatafisara agata yaba ari mu myi yorohewe agatanga nawe rwose yirekuye. Ntagira ubugugu, yaba ari no muri dora
mu bihe bimukomereye nabwo agatanga ariko bijyanye n'ibihe arimo ibyo nibyo dusabwa nkuko uwo muntu niwe uba wumvise aya ni nawe ufite ibyo bihembo mwadusomeye muri iyo aya shukurana nako nagera ngo nongereho sinzi wowe uko ubyumva mu busesenguzi bw'iyo hadisi uvuze n'izingero tubonye ku busesenguzi bwanjye rero ibyo uvuze nibyo pe umuntu witanga mu nzira y'Imana agatanga bicya afite byinshi icyo afite cyose akitanga mu nzira ya Allah subhanahu wa ta'ala ubu afite ibihembo byinshi cyane kubera yuko uriya nyine arafite afite imitungo ariko ntabwo ari gutanga mu nzira y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yajya no gutanga agatanga ibitajyanye n'ibyo yarakuriye gutanga uguriya we abafite wizira afite igihano ku Mana kuko afite ubushobozi bwo gutanga ntabikoze nyamara uriya adafite ubushobozi bwo gutanga we yagize gute yatanze mu mitungo yari afite urumva rero rwose pe ibintu urimo kuvuga ni ukuri ijana ku ijana ndabishyigikiye nanjye ndumva biri guhura nk'uko nabitekerezaga wenda reka Tu ibikorwa bya dawa turi abadukurikiye rero abadukurikiye turi ku Cyizere TV ni televiziyo yanyu ni televiziyo ya dawa ni televiziyo ivuga butumwa ngira ngo murabona imuvuga butumwa Sheikh Mubaraka aba yaturutse irwamagana alhamdulillah it's okay aba yaturutse Rwamagana aje ku Cyizere TV aje gutanga inyigisho zivuga butumwa twigisha igitabo usuru alwajiz fi usuru fiqhi yaje kugira ngo yigishe icyo gitabo yaje kwitikeye yigomye byinshi urumva we numumenyi nta mitungo afite icyo yatanze niki ni bwa bumenyi ese abo bumva ubutumwa mwebwe muraburi iki kugira ngo namwe mumushyikire mwivuga butumwa nanyura ngaho urimo gukora ibiganiro ukeneye Cyizere TV nanjye nashyizemo uruhare mashallah alhamdulillah nubatse iyo televiziyo nshyizeho ibikoresho byose bikenerwa abavuga butumwa turabashaka ngo baze bavuge ivuga butumwa ku Cyizere abayisilamu kujya bareba ibidashimishije ayo mafilime y'urukozasoni n'ibiki byose biri kuri za YouTube no kuri social media ndakubwira ngo Icyizere TV iriho kugira ngo ikureho urwitwazo umuntu yazagira ngo nabuze ibyo numva Sheikh uburyo tugezeho tugeze ku rwego rwo gukora ivuga butumwa mu rwego mpuzamahanga ndikuvuga ngo ahubwo n'ururimi rw'icyongereza tuzajya dutegura mu rurimi rw'icyongereza ku buryo amahanga yose tuyabwira ariko bitaragera wenda ku iyo rwotamasemi cyangwa se hanze yacu reka tugaruke hano iwacu mu Rwanda byaragoraga cyane kuba umuntu yabo yagira ikibazo ngo abone ahantu akibariza mu buryo bwaba ari kuri social media ariko ubu ngubu mashallah ushobora gukurikirana isomo ukarikurikirana live ukarikurikirana ako kanya direct ndetse wanashaka no kubaza ukaba wabaza rero ni muri urwo rwego turimo kuvuga tuti kwitanga abayisilamu ni mwitange tubibone koko natwe tuvuge tuti ivuga butumwa rirashyigikiwe ejo bundi hari cyo nigeze gukurikira numva barimo banenga ubuyobozi bwacu bw'abayisilamu mu Rwanda bavuga ngo ntacyo bakora ntabwo ubuyobozi bwakora ubwabyo butabonye iki inkunga z'iki z'abayisilamu kujya gukora urugero uri hafi cyane nk'ubu Icyizere TV kiri aha ngaha ntabwo turi mu yindi business yo kuvuga ngo ni ukwishakira imitungo nivuga butumwa nta bintu byinshi dusabwe abayisilamu sibyo ni transport yonyine gusa reka tuze kureba result nyuma y'iki kiganiro chef
mwanya ni wawe. Naam, shukran Sheikh. Nkuko nge nkunda kwigisha ibintu bya kiyasi. Hari hadisi ivuga ngo adara bi khairi kafairi yusabu kafairi. Ngo kaid ravuga ngo umuntu werekanye, naga hadisi ni kaid, ngo umuntu werekanye icyiza kigakurikizwa ahembwa kimwe n'uwagikoze. Ni ukuvuga ngo rero icyo nshaka kuvuga hano ni uko umuyisilamu wumva ibi biganiro akumvira ivugabutumwa mukuri yakagombye kumenya ko ari umudawati, nawe yakaba nkatwe. Nta tugomba gufatanya muri ibi byiza. Gufatanya muri ibi byiza se ni ukuhe? Umuyisilamu uteye inkunga icyizere ati ngiye ibiganiro byo ku Cyizere TV mbiteye inkunga umushehe uzajyuza doramatike ageza yorohewe atanga ikiganiro yigisha abantu babashe gufashwa basobanukirwe bamenye idini yabo. Ibyo mbikoze lillahi kubera Imana. Mukuri umushehe wese sinange nubwo n'abandi baze n'ejo watumira n'undi yaza nuwa hehe n'urusizi yaza kubera ko abayisilamu baduteye iki inkunga bakaza kukizera abo bashehe abafite transport bahawe n'abayisilamu kugira ngo baze bigishe idini. Mukuri umushehe ubutumwa tanze Imana yajya guhemba wa mushehe ibihembo bya dawakoze kuri igitangazamakuru cy'Icyizere TV. Imana yajya kumwandikira ibihembo yabanje wa wundi wahamugejeje. Wahamugejeje ninde? Ni wa wundi watanze transport agatera inkunga ye icyizere kugira ngo umushe abashe kuhagera atanga ikiganiro yigisha abayisilamu. Niba rero tubyumva gutyo ari nako tubyizera n'Imana n'intumwa yayo bitubwira ko abantu nibafatanya gukora ibyiza Imana izabahemba bose, ntawe igize guti huguje bose ikabahemba ibingana. Abantu nibarusheho gutera inkunga ibi biganiro ku Cyizere TV batanga amatransport ibyo isawabu mushehe n'ibihembo Imana imuhaye, nawe uzajya uzandikirwa ntawe Imana ihuguje bose bahembe bingana kimwe kandi muzabisanga imbere. Sheikh, iyo hadisi ntiwari uyizi? Iyo hadisi ntuyizi ko umuntu utumye mugenzi wakora dawe cyangwa ageze ibyiza ku bantu uwo muntu bimushoboje mu buryo bwa transport cyangwa kumugeza kuri te nawahembwa kimwe na wa Imana imwandikira kimwe na wa wundi wagiye gushyira mu bikorwa. Iyo hadisi ndayizi cyane iravuga ngo man jahaza naziyan faqad ghaza barakallahu fik. Waranayitwigishije ku Cyizere TV mu minsi yashize, nigeze kukurikirana wigishije rwose usanga uvuga uti man jahaza ghaziyan faqad ghaza. Mu Kinyarwanda bisobanuye ngo uzafasha umuntu ugiye kwitanga mu nzira y'Imana akamufasha ibikoresho n'impamba imushoboza kujya ku rwo rugamba rwo kwitanga mu nzira, nawe azaba yarurwanya azaba yarwanya urwo rugamba rw'inzira y'Imana. Barakallahu fik. Urakoze kunyibutsa iyo hadisi mu biganiro byatambutse. Rero hano hari aya ngira ngo dusangire iboneka muri surati al-Baqara aya 65. Naam. Imana iravuga iti: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير. مثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم
urugero urugero rw'aba abandi batanga urugero rw'aba abandi batanga imitungo yabo mu nzira ya Allah subhanahu wa ta'ala umfasha ibisobanuro byo aya chef naam matharu ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah urugero rw'aba abandi batanga imitungo yabo mu nzira y'Imana nta kindi babikoreye naam bashaka marudati la bashaka kwishimirwa nande na nyagasani na Allah subhanahu wa ta'ala naam ndetse watathbita min anfusihim no kugira ngo ubwabo bagira iki ithbat bagira igihagararo gire igihagararo idini ya no ku giti cya Allah subhanahu wa ta'ala abageranya nk'umusozi nk'inuza yitwa ngo birabwa magana biri mirongo itanu magana iyi aya ni magana biri mirongo itandatu na gatanu magana biri mirongo itandatu na gatanu Allah subhanahu wa ta'ala abagereranya nk'umurima uri ahegutse ahantu mbese hegutse kamathari yani kamathari jannatin birabwatin asabaha wabilun ngo ni nk'umurima uri ahegutse hanyuma wagwa mwimvura nyinshi ukera umusaruro wikubye kabiri naam masha Allah matha ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah ngurugero rwabo ni batanga imitungo yabo mu nzira ya Allah subhanahu wa ta'ala ngo nta kindi babikoreye marubati la afwan naam bakabikora bagamije afwan yani ibtigha'a marudati la bakabikora bagamijwe no kugira ngo bashimishe ne bashimishe nyaga Allah kandi nawagira ati nawe abishimire abishimire naam hanyuma rero ayiravuga ngo kamathali habatin jannatin kamathali jannatin birabwatin ni nk'ubutaka buri ahirenge ahantu heza hirenge hitaruye aswaba hawabilun noneho wa murima ukagwamo imvura naam faatat ukulaha dhifain noneho ukwera kwawo ukera wikubye kabiri umusaruro wikubye kabiri wikubye kabiri mashaallah urumva ubwo rero wenda aya sinyikomeje sinyikomeje oya kugeraho birumvikana shehe aho nshaka kugira ngo ngaragaze naam nuko umuntu witanze mu nzira ya Allah subhanahu wa ta'ala abameze nk'uri ya muntu ufite umurimo uri ahantu hiregeye yani uri hejuru yani umurimo mwiza cyane noneho wagwa mwimvura Allahu akbar umusaruro ukikuba rero no gutanga mu nzira y'Imana uba icyambere wabikoze marudati la kugira ngo Allah akwishimire nawe mushimishe mushimishe Allah nawe agira gute akwishimire ibyo bintu rero ubikoze gutyo lillahi subhanahu wa ta'ala kubera Allah subhanahu wa ta'ala wallahi la shaka nta gushidikanya yuko ubona ibihembo ubona ibihembo bityo rero bagaragu witeka Icyizere TV ntago ari business Icyizere TV ni dawa nta bindi biganiro byo ku Icyizere TV ni byadawa subhanahu wa ta'ala ku bushobozi bw'Imana iyi televiziyo izaba televiziyo mpuzamahanga ndetse na radio yivuga butumwa mu Rwanda insha Allah nicyo cyizere niyo ntego dufite ariko turashaka abafatanyabikorwa batikanye muri uyu murimo wivuga butumwa abashehe baze bigishe nk'uko bavuye i Rwamagana n'abandi bari hirya no hino baze twigishe dukora ivuga butumwa shehe nibyo twigiye inshallah nibyo rwose mu buzima bwawe nzidura ku ntebe y'ishuri mu ishuri buriya turi mu ishuri twiga arije wajyaga umfasha nanjye nkagufasha mu kwiga tugafatikanya ariko buriya ndagira ngo nkubwire ikintu twigiye nivuga butumwa rero reka turikore naam turikore ni nice subhanahu wa ta'ala kandi serako n'abavuga butumwa nabo n'abagenerwa butumwa nabo bazafatikanya natwe muri uyu murimo wivuga butumwa b'idini ni nice subhanahu wa ta'ala inshallah hari akantu washyiraho ko kusoza umwanya n'uwawe
murakoze shehe ku musozo nuko gusaba abayisilamu aya mutubwiye mukuri aya mutubwiye hadisi tumaze kumva zitambutse n'inyigisha abayisilamu n'abayisilamu kazi dufite ndetse noneho nuko twabonye yuko umuntu utanga mu nzira y'Imana kenshi cyane nta gihombo nta n'agahinda bafite turasaba rwose abayisilamu n'abayisilamu kazi bari bwumve iki kiganiro n'ibindi biganiro bica kuri icano y'Icyizere TV bagerageze gushyiraho inkunga ahubwo se Sheikh wabahaye numero waberetse numero iriho bashobora guteraho inkunga ya transport kugira ngo noneho bayo bajye bakwishyuza ati i televiziyo yacu Icyizere TV dutera inkunga y'amatransiporo uko abashehe batayizaho noneho bareba uburyo abashehe basimburana ha mu gukora abashehe twize idini nibaze rwose abayisilamu badukoreshe turi nka moteri ikora yabonye amavuta nimero ngiri ya ngiyo ni 016498 amazina ni Icyizere Radio ni TV Limited. Nukumga mgo, iyo niyo nzira twashyizeho kugira ngo tujye dukora ivugabutumwa mu buryo bunoze. Ubwo rero uwo murongo uriho ni kuri Mobile Money, ushobora gushyigikira ukoresheje ubwo buryo kuri Mobile Money. Ndetse hakaba na konte kuri ku bantu batari mu Rwanda. Hari konte iri gusukuroringa hano. Irimo irasukuroringa muri message. Daza kwishyiraho by'umwihariko mu kanya gatoya ariko iriho iragaragara wenda kubindi waduhamagara kuri izi nimero ziri kuri ekara na mukuwa Allah subhanahu wa ta'ala yaba yashoboje rwose kandi akamuha imani n'urukundo rwo kwitangira umurimo w'ivuga butumwa na dutera inkunga kuri ica n'Icyizere transport ziboshe kuboneka z'abashehe bayabasha kuza gutanga ibiganiro bakoreho dawa kandi Imana izamuha ibyiza byinshi inshallah barakallahu fikum nam Sheikh Mubaraka ubu ngubu mu kanya gato ugiye kwerekeza iburasirazuba Rwamagana ese ubu ngubu itiki hagaza ngahe kugera Rwamagana Naam mukuri ubu ngubu kugenda no kugaruka bitewe naho nkoresha moto n'ibirindwi ibaze rero kugenda no kugaruka arere turu umushehe birindwi kuyaze gutanga ikiganiro nta muyisilamu utabitangira narenza yo yatanga kugira ngo tworoherwe no kuza kuvuga uyu murimo natwe dufite rwose urukundo rwo kuvuga tuti hari abaturi inyuma badufasha mu gutangaza no kwigisha idini yaba subhanahu wa ta'ala mu uyu murimo wa dawa iriya aya nasomye sinyisoze iriya aya nasomye sinkomeze ngo nyisoze wenda turimo tugera no kumusoza uzi ukuntu Imana ivuga ngo iguye mu imvura yera ubugira kabiri urumva ariko ngo fa illam yusibha wabilu fa talun Papalun ngo niyivura itakirwa igwamo rwose. Naam. Urumva? Niyivura itakirwa igomo hakagwamo ibijojoba. Naam. Muri yani wa murima twabonye ubwo mwimvura amazi ukera bwikubye kabiri. Naam. Ngo niyivura itakirwa igwamo. Naam. Hakagutujojoba gusa. Yo bihagije urera. Abemera mana rero nabo bumvise ubu ngubu. Singomba ngo bahati mirongo myinshi cyane nyinshi agite nyinshi abemera mana wa wundi n'ubundi ufite gukora ibtira amarudati la ashaka ko Imana imwishimira nawe akayishimira uwo nguwo singombwa mubwire aya nyinshi hadithi nyinshi birahagije gusa kuba yumvise ibyiza byo gutanga mu nzira y'Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Impamvu yo gutanga aya nyinshi cyane hadithi nyinshi cyane ku bijyanye na infaqu fi sabila kwitanga mu nzira ya Allah birahagije. Niyo twaba ari utujojo batwamugezeho. Nimba yaba ari aya imwe imugezeho. Niyo cyaba ari igice cya aya cyamugezeho. Fatalun birahagije kuri uko bimugira mu mutima bikamwubaka agakora icyo agomba kugira gute agiye agomba gukora. Naam Sheikh. Naam. Abayisilamu n'abayisilamu kazi bamaze kumenya agaciro ko kwitanga mu nzira y'Imana baba barimo banashakisha rwose
ahashoboka hose babona hakeneye inkunga zabo kugira ngo nabo bazamura idini ya Allah binyuze mu murimo w'ivuga butumwa inshara. Ndizera neza ko batwumvise kandi mfite yakin, mfite ukwiringira kuzuye no kwizera guhamye yuko iyi channel y'Icyizere TV itagicaho umuziki, itagicaho ibindi publicity, itagicaho ikindi kiganiro uretse kuvuga Allah. Shenge mbona ukuntu byuka buri gitondo cya kare kimara gusara subuhi uhita ushyiraho ikiganiro cyo gusingiza Imana. Njya mbona ukuntu mu ma weekend nk'uko umbwira ati shekhe uzaza utanga ikiganiro, nawe nkakubwira nti ubushobozi bw'itike, ibyo byose ukabona urukundo rw'idini Icyizere, uyu murongo w'Icyizere TV namwe mufitiye kuba dawa yakorwa kuri uyu muyoboro. Allah ntabwo azabipfusha ubusa, ndabizi ko Allah agiye guha Icyizere TV abaterankunga kandi mu gihe cya vuba turabona ibisubizo inshallah. Dushimiye umuvandimwe wacu Sheikh Mubaraka, ndakeka neza kandi mfite icyizere nta gushidikanya ko itike itazabura, ndetse kandi n'ibirenze ibyo ngibyo bikazaboneka, tuza nakubwira n'amamodoka n'amayetaje tuzayubaka Icyizere TV ahantu dukora vuga butumwa bakavuga rwose nta kibazo insha Allah wa ta'ala. Biduhera kuri social media ariko biidhinillahi subhanahu wa ta'ala bigenda bijya mu mitwe y'abantu bizageraho, noneho tugire ofisi Icyizere TV ahantu hafatika hagutse cyane, dukore umurimo w'ivuga butumwa ijwi rya Imana rizagera ku isi yose. Tuze mu Icyizere TV wa jazakallahu khair wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.